Murakaza neza nshuti zacu dukunda, ni iby'agaciro kenshi kuba turi kumwe muri ya gahunda yacu ikunzwe cyane Intsinzi mu Buzima, ikiganiro kigamije gufasha buri wese kugira ubuzima buzira umuze, buzira umunaniro ndetse kandi bushimishije. Nk'uko mubimenyereye hano tuvuga ku buzima bw'umubiri, ubw'umutima, ubw'umwuka kugira ngo tugire ubuzima bwuzuye kandi budasanzwe. Uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe ibiribwa byiza ku bantu bafite ikibazo cy'uruhu. Nshuti zacu, uruhu ni kimwe mu bice by'umubiri bifite agaciro gakomeye cyane kuko nirwo rwerekana uko ubuzima bwawe buhagaze. Iyo uruhu rwawe rumeze neza, rufite isura nziza, byerekana ko umubiri wawe wose ufite ubuzima buzima. Ariko iyo uruhu rwawe rwangiritse, rufite ibiheri cyangwa ibisebe cyangwa ruvuvuka ndetse n'ibindi bibazo by'uruhu, byerekana kenshi ko bivuze ko hari ibitagenda neza muri wowe mo imbere, mu mubiri wawe mo imbere wawe. Nubwo rero abenshi bashobora gufata amafaranga menshi mu mavuta cyangwa bakayashyira mu mavuta, mu mavuriro atandukanye akenshi bashaka uruhu rwiza, rimwe na rimwe igisubizo kiba mu biryo dufata buri munsi cyangwa mu ifunguro dufata rya buri munsi. Nk'uko umuvugabutumwa mwiza w'ukuri yabivuze ati uri ibyo urya, ibyo urya kenshi cyangwa ibyo ushyira mu mubiri wawe bigira uruhare rukomeye mu buranga bwawe cyane cyane ku ruhu. Uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe ibiribwa byiza bifasha uruhu kuba rwiza cyangwa kumera neza, rukagumana ubwiza bwawe, bukarwanya indwara z'uruhu zo gukanyarara, zo kuvuka ndetse n'izindi zitandukanye. Twihuse cyane turasanga imboga z'icyatsi kibisi. Imboga z'icyatsi kibisi harimo nk'isombe, epinari, intoryi, amashu na dodo. Zifite akamaro gakomeye ku ruhu kuko zirimo vitamine A, C na E ndetse zigafasha uruhu kurwanya imyanda cyangwa gusohora imyanda mu mubiri ndetse no ku ruhu. Zikagabanya iminkanyari n'utundi tubazo tw'uruhu. Iyo ushyize imboga zawe mu ifunguro ryawe rya buri munsi, uba uhaye nyine uruhu rwawe kugira itoto, kugumana itoto, rugasa neza kandi rufite ubuzima. Inama rero, irinde kuziteka igihe kirekire yo kuzishyira ku ziko umwanya munini kuko bishobora kwangiza intungamubiri zazo. Hano turasanga imbuto zifite vitamine C nyinshi. Imbuto zifite vitamine C nyinshi turasangamo imbuto z'amaronji, indimu, nanasi, pome, manderine ndetse n'izindi nziza zifasha uruhu cyane kuko vitamine C irimo ifasha gukora kugira uruhu nyine uruhu rwawe ntiruvuvuke, ntirwangirike. Izi mbuto zirafasha, niyo mpamvu bakubwira ngo imbuto ni nziza cyane ku mubiri cyangwa ku buzima bw'umuntu. Vitamine C ni intwaro ikomeye cyane kurwanya uruhu rwumagaye, ibiturwa cyangwa ibituri ku mubiri cyangwa ibiheri, iminkanyari ndetse gufasha no gusubirana k'uruhu. Hari ukuntu uruhu rwangirika, izi mbuto rero zifasha gusubirana k'uruhu kuko ziba zifite vitamine C nyinshi. Inama rero, fata imbuto nshya buri munsi, irinde izo mu dusanduku cyangwa ibisubizo by'amavitamine bidasanzwe, ibyo byirinde. Hano turasanga imboga zifite carotene. Karoti irimo intungamubiri yitwa beta carotene, ihinduka vitamine E mu mubiri, vitamine A mu mubiri. Iyi vitamine ifasha uruhu guhangana n'imirasire y'izuba, igarura itoto ku ruhu. Niyo wakwitana n'izuba ariko itoto ryawe ukarigumana, kandi ikarwanya nyine ibintu bituma umuntu avuvuka cyangwa uruhu utamenya utuntu turiho, utamenya ukuntu rumeze. Iyi karoti kandi irinda uruhu kumagara, ibibara, uruhu rufite ibisebe cyangwa imyanda. Inama rero, ushobora kuyirya mbisi cyangwa kuyikoramo umutobe cyangwa kuyishyira mu ifunguro ryawe rya buri munsi. Hano turasanga amafi arimo omega 3, amasamaki akonje yo mu mazi. Amafi nka saladine, salmon cyangwa tilapia n'izindi afite intungamubiri zirimo omega 3 zifasha uruhu kugumana ubwitonzi, gukora neza no kugabanya kwaka k'uruhu nyine. Ikintu zifasha rero, zifasha uruhu kumera neza, zikarwanya iminkanyari, zifasha gukomera kw'ibibazo, nyine gukumira ibibazo by'uruhu bimwe na bimwe bikunda kuza ku ruhu ku bantu. Inama rero, rya amafi nibura kabiri mu cyumweru. Hano turasanga amata n'ibiyakomokaho. Amata arimo vitamine D na calcium bifasha uruhu kugumana imbaraga no gukora neza. Ariko ku bantu bafite uruhu rufite amavuta menshi bashobora gukoresha amata ya soya. Hano turahasanga avoka. Avoka ni igihaza cy'uruhu. Avoka irimo vitamine E nyinshi, ikaba izwiho gufasha uruhu kurwanya gusaza no kumagara. Ifite ubushobozi bwo gusohora imyanda mu ruhu no gukomeza gutora nyine kugumana itoto ku ruhu, umuntu nyine agahora atoshye ku ruhu rwiwe. Inama rero: rya avoka cyangwa uyikoremo masque ku ruhu rwawe, uyambare nyine nka masque ku ruhu. Hano turasanga imboga zifite umunyu muke n'intungamubiri nyinshi. Umunyu mwinshi mu biryo utuma uruhu rwawe rwumagara cyane, nyine ntirugire itoto. Ibyo kurya byinshi birimo umunyu byirinde, bishobora gutera uruhu rwawe kugagara, rukumagara nabi nyine, rukamera nabi. Inama: gira ingeso yo kurya ibiryo bike by'umunyu kandi byoroheje. Ntukarye ibiryo birimo umunyu mwinshi. Umunyu mwinshi ntabwo ari mwiza ku ruhu. Hano turasanga amazi menshi. Nta kintu kiruta amazi mu buzima bw'uruhu. Amazi niyo afasha gusukura cyangwa gusohora imyanda mu ruhu, umubiri wawe ugasa neza, nyine ukaba usa neza utoshye, kugabanya ibisebe no gutuma uruhu rugumana itoto. Amazi ni meza, uzacunge neza n'igiti gisutsweho amazi ubona ko gitoha kikamera neza. Natwe rero iyo tunyweye amazi, amazi ni ingenzi cyane, asohora imyanda mu mubiri, yoza mu nda bimwe na bimwe. So urumva amazi ni ingenzi. Inama rero: fata nibura litiro 2 kuri 3 ku munsi. Hano turasanga ibiryo bikize kuri zinc na izi ntungamubiri za zinc ziboneka mu bishyimbo, amagi, amasaka. Zifasha mu gusa neza k'uruhu rwangiritse no kurwanya ibiheri ku ruhu. Hano turasanga ifunguro ryuzuye kandi ritandukanye. Uruhu rugizwe n'ubwiza bw'iby'umubiri wawe ufata cyangwa ibyo ufata buri munsi. Wowe ufite intungamubiri zuzuye. Niba impamvu ugomba gufata ifunguro ririmo ibinyampeke, imboga, imbuto, amafi, amavuta meza n'amata ku rugero rwiza. Inama zindi zo gufasha uruhu: irinde ibiribwa birimo isukari nyinshi, ibinyobwa bisembuye, ibisuguti, ibiryo byihuse. Irinde kunywa itabi n'inzoga nyinshi. Kora imyitozo ngororamubiri buri munsi. Siga umubiri wawe amavuta meza ajyanye n'uruhu rwawe. Umwanzuro rero, nshuti zacu: uruhu ni ishusho y'uko ubuzima bwacu buri imbere bumeze. Iyo uruhu rwawe rwubashye, rumeze neza, rutoshye, rufite itoto, biba byerekana ko ubuzima bwawe bwose buhagaze neza. Ariko kugira uruhu rwiza ntibituruka.